abaturage bo mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi baribaza aho imodoka baguze yarengeye nyuma y'uko hashize igihe batayica iryera. Ubuyobozi bwo bukavuga ko ngo bwayigurishije amafaranga yivuyemo akaba ari kubakishwa inzu y'imyidagaduro. Reka nkubwire iyo nkuru yambabaje. Uretse gato ubundi muri rusange ubundi umuyobozi abameze nk'uri kuri vora abareba imbere anakagiriya mu mbari areba kure agafasha abayobora kubatekereza rimwe no kubaha imirongo migari. Ariko niba abaturage barabanye ko barafite ikibazo cy'umutekano cy'amabandi bakikoramo akazi bakagura imodoka iyi njyanama ikicara igatekereza yuko icyo abaturage batekereje nta kamaro gifite ngahubwo bakeneye sari y'imyidagaduro bagahita bagurisha imodoka yabafashaga yafashaga umutekano ubu bakajya batira ngo ku karere ubungubu ngo bafatanya gukemura icyo kibazo. Aba baturage b'intwari bakoze icyo twakwita ibyo basabwa nk'abaturage b'abaturage noneho ubuyobozi gitifu akanatinyuka avuga ati imodoka twarayigurishije buriya mwayigurishe ikibazo cyari cyakemutse iyi modoka yunganirwa umutekano muratinyuka mukayigurisha yavuye mu mafaranga y'abaturage mwareza mukavuga ngo amafaranga turafashe tujye kuyiba subhanallah. Ibi bintu rero rimwe na rimwe simbisize ukuntu nabivuga ariko iyi nkuru yambabaje n'imyoje na nubishinya yatukuye kubera kwimyoza kubona abaturage beza bumva batekereza kure bashobora kugura imodoka wumvaga no kuntu banyega ubuyobozi ngo iyi modoka shango yapakiraga abajura pe kuntu yabatwara gera banje kugira ngo se abajura barayihaye igihe akinze barayigurisha byagenze bite ariko seriously cyane ikibazo yari maze kugikemura ko baranavuga bati byibuze n'abantu bari basigaye bumva ngo imodoka iraje yarahita ukabona umutekano mu isantere ukabona yatangaga itunze abana baratashye amabanda akajya kwihisha yumvaga ko imodoka yahageze itambutse ariko mana yanje numvise umuyobozi avuga avec manière titwararebye rero avec arrogance avuga ati twararebye dusanga aba bantu bakeneye sare y'imyidagaduro tugurisha imodoka yunganira umutekano abantu bidagadura kuko batekanye priority ya mbere n'umutekano ubundi habanza umutekano wo kwisahana hagakurikiraho umutekano rusange sibyo ibindi byo kwidagadura hidagadura utekanye ariko mana we subhana we usa umuntu wibwa agahene ke yakora ibyishimo he byo kujya kwidagadura ahubwo se ko numvise ko hari nubwo santire irashyushye ngo hamwe insoresore ngo ewana mu minota mike bagukuye iryinyo gutera ingumi ukabyumvira mu gutwi urumva baravuga bati batanu byibuze mu ijoro rimwe ushobora kubajyana nibamfashe bashyiraho ino modoka ya hirigisi nziza shahu abaturage biguriye ubuyobozi bukayigurisha reba ibintu binarebwe niba koko umuntu wazanye igitekerezo mukuri kw'Imana simbizi rebe ino modoka mukuri kw'Imana abaturage bibiye mu mafaranga yabo ku gitekerezo cyabo bitewe n'ibyo babonaga bakeneye mbabarure bimbyeyi koko ukuntu imeze rebe iyi modoka walaye kuyobora aba baturage biri mu bintu ntekereza ko byakwiye kuba byoroshye iyi modoka yunganiraga umutekano uzi ko n'uturere duke nitwo tuyitunze rwose nanjye urumva aba baturage b'uyu murenge nk'abayobora aba ni abaturage barumva reba iyi modoka mukuri reba ukuntu bayakiriye harimo n'afandi imodoka ni ukuzayihumuka adakayikoraho inkuru reba iyi modoka mukuri ubu rero ubigiye kuba akoreka nkubwiza ukuri pe iyi modoka ikwiriye kugaruzwa n'ababikubasare imyidagaduro kuko umutekano usuzarindwa gute